稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏萨ashimwe bene data tugeze muri wa mwanya dukunda w'ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye ijambo ry'Imana ni ryiza turarikunda ijambo ry'Imana riratufungura ritufungura ubwenge riratwigisha iyo tubyumviye tubaho ubuzima bwiza nkunda kubivuga ko iyo ijambo ry'Imana ubyumviye ukagenda mu murongo waryo ubaho neza dukurikije abatubanjirije uko bagiye babyitwaramo abagiye bubaha Imana kubaha ijambo ryayo bagiye bagira iherezo ryiza rero icyo tumaranira bene data ni ukuzagira iherezo ryiza kuko ntacyo byaba bimaze kubaho muri iyi si umuntu agakora byose ashaka akagera kuri byinshi ariko akazagira iherezo ribi rero bene data duharanire kuzagira iherezo ryiza twumvira ijambo ry'Imana twubaha Imana dukunda Imana dukiranuka mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha intambwe zose mwateye Imana izibahembere kubera ko Imana ikunda abayisanga umubyeyi Imana yakira umuntu wese yigana rero mwagize neza ku ntambwe mwateye Imana ibishimire mbere yo gusoma ijambo ry'Imana rero Imana yampaye kuri uyu munsi reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuri Imana nziza turagushimira kurinda kwawe uhora turinze twebwe twese warakoze warinze bene data hirya no hino ku isi warakoze Mana aka kanya tuguhaye icyubahiro buri Imana yo kubahwa ibihe byose buri Imana yo gupfukamirwa buri Imana yo gutambirwa buri Imana yo gukorerwa buri Imana ikomeye hirya yawe nta yindi Mana urakomeye ni wewe rurema wa byose aka kanya tuguhaye icyubahiro rero wakoze mwana ibyo wakoze byose twanezerewe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ni umwanya ukomeye ni umwanya twubaha ndasabye cyane ngo imitima yacu ice bugufi yumve icyo yibwira kandi twumva twumvire rero n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma nabo bazafashwe naryo reka twese duharanire kuguha icyubahiro ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena uyu munsi rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana nk'uko mubimenyereye dusoma ijambo ry'Imana ku buryo burebure burambuye kubera ko ijambo ry'Imana ubwaryo ririvugira njya nkunda kuvuga ku mugabo witwa Salomo ndamukunda ni umuhungu wa Dawidi yakoreye Imana akiri muto Imana yamutoranyije akiri muto asaba Imana ubwenge murabizi murabyibuka izo nkuru Imana iranyurwa imuha ubwenge yasabye imuha n'ibindi atasabye rero ubwenge Imana yamuhaye yarabukoresheje cyane akora ibintu byiza ahugura abantu mu ngeri zabo yubakira Imana inzu murabizi ko yiwe yubatse akora byose yubaha Imana abaho ubuzima bwiza yewe ngo aranezeza cyane bihambaye agira nubwo atandukira agira nubwo ashayisha cyane nyuma ariko yisubiyeho avuga ijambo rikomeye aravuga ngo mu byo yanyuzemo byose inzira zose mu bukire bwe yari afite mu cyubahiro cye mu butegetsi yari afite ibyo yanyuzemo byose avuga ijambo rikomeye ku iherezo aravuga ati nsanze byose ari ubusa atahubwa icya mbere ni ukubaha Imana rero icyo tumukundira nanone ni impuguro ze ziri mu bwenge yanditse imigani murabizi imigani irimo ibintu by'ubwenge arayiringaniza uyu munsi Imana yashatse ko dusoma igice cya 16 cy'imigani cyose ni harehare nkuko nababwiye ngo gahunda no gusoma ijambo ry'Imana mu buryo burambuye ku buryo buri wese agira icyo atoramo burya ijambo ry'Imana riravugwa ariko buri wese akagira icyo afatamo undi akagira ikimufasha cyane undi akagira ijambo yumva rimukoze ku mutima undi akumva hari ingamba afashe zo kugira ngo agendereho
kubera ijambo ry'Imana. Reka rero dusome imigani 16 wumve inama zirimo, amagambo y'ubwenge arimo, nawe hari icyo wafata muri iri jambo nyine Salomo yavuze, yavugaga ahugura, nawe hari icyo watoramo kandi kikakugirira umumaro. Nawe hari icyo wagenderaho, hari icyo wagira principe nawe yawe ukavuga ati aha nanjye ndahagarara. Iri jambo numvise rimfashije nanjye, numvise inama arizo, numva nanjye nazigenderamo. Wabuhiriwe, Imana yaje ishimwe. Reka dusome imigani igice cya 16 dutega amatwi twumve ibyo umuntu w'ubwenge yavuze. Inama umuntu yigira mu mutima we ni we nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Imigenzereze y'umuntu yose itunganira amaso ye, ariko Uwiteka ni we ugera imitima. Imirimo yawe yose biharira Uwiteka, niho imigambi yawe izakomezwa. Ikintu cyose Uwiteka yagitegekeye iherezo ryacyo, ndetse umunyabyaha yamutegekeye umunsi w'amakuba. Umuntu wese ubwibone bwo mu mutima ni kizira ku Uwiteka, n'ukuri rwose ntazabura uhanwa. Imbabazi n'ukuri nibyo bitwikira gukiranirwa, kandi kubaha Uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi. Iyo imigenzereze y'umuntu inezeza Uwiteka, atuma n'abanzi be buzura nawe. Uduke turimo gukiranuka turuta inyungu nyinshi irimo gukiranirwa. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka ni we uyobora intambwe ze. Amateka ameze nk'ay'Imana aba ku rurimi rw'umwami, ntabwo ijambo rye rigoreka imanza. Iminzani y'ibyuma bipimishwa bitunganye ni iby'Uwiteka. Ibipimishwa byo mu mifuka byose ni umurimo we. Ni ikizira ku bami gukora ibibi, kuko ingoma ikomezwa no gukiranuka. Ururimi rukiranuka ni rwo runezeza abami, kandi bagakunda uvuga ibitunganye. Uburakari bw'umwami ni intumwa y'urupfu, ariko umunyabwenge arabuhosha. Iyo mu maso h'umwami hakeye bitera ubugingo, kandi urukundo rwe rusa n'igicu kimanura imvura y'umuhindo. Kubona ubwenge ni byiza cyane kuruta kubona izahabu. Ni ukuri umuntu yahitamo ubuhanga kurutisha ifeza nziza. Inzira nyabagendwa y'abakiranutsi ni ukureka ibibi. Uwirinda imigenzereze ye aba arinda ubugingo bwe. Kwibona kubanziriza kurimbuka, kandi umutima wirarira ubanziriza kugwa. Ni byiza kugira umutima woroshye ugafatanya n'aboroheje, kuruta kugabana ibinyago n'abibone. Uwitondera ijambo azabona ibyiza, kandi uwisunga Uwiteka abahirwa. Ufite umutima w'ubwenge azitwa umunyamakenga, kandi ururimi ruryoshya amagambo rwungura kwiga. Ubwenge bubera nyirabwo isoko y'ubugingo, ariko ikibabaza abapfapfa ni ubupfu bwabo. Umutima w'umunyabwenge wigisha ururimi rwe, kandi umwungura ubwenge mu byo avuga. Amagambo anezeza ni nk'ubuki, aryohera ubugingo bw'umuntu agakomeza ingingo ze. Hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko iherezo ryayo ni inzira y'ubupfu. Inda y'umukozi niyo imutera gukora, kandi akanwa ke nako karamwaka. Imburakamaro igambirira ibibi, kandi ururimi rwayo rwotsa nk'umuriro. Umuntu ugoreka ukuri aba biba intonganya, kandi unegurira mu byongorerano atandukanya
inshuti z'amagara. Umunyarugomo yoshya umuturanyi we kandi akamunyuza mu nzira idatunganye. Uwica ijisho abatekereza iby'ubugoryi, agahekenya amenyo agira ngo asohoze ibibi. Uruyenzi rw'imvi ni ikamba ry'icyubahiro, bibonekeshwa no kujya mu nzira yo gukiranuka. Utihutira kurakara aruta intwari, kandi utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu. Abantu batera inzuzi ariko uko bizagenda kose bitegekwa n'Uwiteka. Iki ni igice cya 16 cy'umubwiriza dusomye. Salomo yanditse imigani agira abantu inama, abereka ukuri, abereka uko bagomba kwitwara, abereka uko umuntu yakwitwara kugira ngo abeho neza. Rero icyo nakundiye Salomo cyane ni uko yashakaga ko abantu bagira ubuzima bwiza. Ni ukuvuga ngo Salomo yagiraga abantu inama kugira ngo bagire imibereho myiza, kugira ngo imibanire yabo n'Imana ibe myiza, kugira ngo imibanire yabo na bagenzi babo ibe myiza. Ni uko yagendaga ahugura abantu, agahugura abakiri bato kubaha abakuru kugira ngo babashe kubaha amahoro, kugira ngo babashe kurama. Akabagira inama yo kubaha abakuru no kubumvira no kumva inama zabo. Mbese Salomo yakoraga ibintu byiza, akaburira abantu mu ngeri zabo uburyo bitwara. Hari aho yagaragazaga nyine imibanire y'abantu n'abandi uko igomba kumera, akagaragaza imibanire y'abantu n'Imana uko igomba kumera, akagaragaza ibyo abantu bagomba kwirinda cyane, akagaragaza ibyo Imana yanga, akagaragaza ibyo Imana ikunda n'ibyo Imana ishaka, akagaragaza uburyo umuntu yagira amakenga akitwararika, akagaragaza uburyo umuntu yakwirinda. Aha rero dusomye kino gice cya 16, mwateze amatwi, mwumvisemo amagambo menshi, urumva ntaho umuntu yahera atanga ubusobanuro, kuko ni amagambo maremare kandi mu by'ukuri arasobanutse. Ni nayo mpamvu mbashishikariza gusoma kino gitabo cy'imigani, kubera ko kirimo ubwenge, kirimo inama, ndagikunda. Kirigisha kuko umunyabwenge nyine ni umuntu wemera guhugurwa, akemera icyo ijambo ry'Imana rimwigishije, akemera icyo abakuru bamugiriyeho inama. Mbese abantu bakarangwa no kubaha, kandi abakuru nabo bakubaha batoya. Kuba mukuru ntabwo bivuze ko wasuzugura abatoya bari kubyiruka, oya, ahubwo babacira bugufi ukabubaha ukabagira inama nyine nzima. Urumva rero byose Salomo yabivuzeho, byose Salomo yabikomojeho. Mu by'ukuri yakoze ibintu byiza, ku ngoma ye yayoboye neza, kandi yaciye imanza zitabera. Yaciraga abantu imanza zitabera kubera ko yari umunyakuri, kandi kubera ubwenge Imana yamuhaye, niyo wajyaga kuriganya mwene so yarabibonaga, agaca urubanza rutabera. Nk'urugero, muri kwa bagore babiri bari abasinzi, umwe akaryamiye umwana w'agapfa, undi agahinduranya na mugenzi we, muzi ko bashyiriye urubanza Salomo akaruca neza, murabyibuka, akaruca neza akurikije ubwenge bwe, akurikije amagambo ubwabo bari kuvuga bisobanura, n'ibibazo ukuntu babisubizaga, agahita abona ubeshya n'utabeshya. Reka nkubwire, burya abantu bari kwisobanura ushobora kubona ubeshya n'utabeshya mu mvugo zabo, mu bisubizo byabo, mu kwidefanda kwabo, ukuri wakubona. Salomo rero yari umunyabwenge, iyo abantu baburanaga yabonaga uri mukuri n'utari mukuri. Gusa muri iyo nyine byari bivanze. Kesho usanga abatari mukuri ari bo bashaka kwidefanda cyane, bakajya n'ababajya inyuma bakabashyigikira cyane, ugasanga ahubwo abari mukuri barahohoterwa, kubera wenda ko badafite ababashyigikira babavugira. Ni ikibazo gikomeye. Kuri Salomo rero siko byari bimeze. Kuri Salomo ukuri kwari ukuri, kandi baravuga ukuri guca mu ziko ntigushya. Hanyuma kuri Salomo ikinyoma cyari ikinyoma,
nuko yari ameze yari umwami mwiza ntabwo yagorekaga imanza ikindi ntiyaryaga ruswa oya yavugaga ibintu uko biri rero aya magambo dusomye igice cya 16 cyo mu migani ari n'impuguro nyinshi cyane zerekana umunyabwenge uwo ari we kuri Salomo nakunze kubivuga kuri imbere ya Salomo ubundi habaga abantu babiri nibo yabonaga umunyabwenge n'umupfapfa nuko yabibonaga akabona umunyabwenge uwo ari we akavuga umunyabwenge uko agomba kumera n'umupfapfa uko agomba kumera naha rero niko yagiye abisobanura avuga ko umunyabwenge uburyo yitwara ibyo yirinda ibyo agirira amakenga ibyo adahubukira yabisobanuye hanyuma akavuga nyine n'umupfapfa ko atatumva atagira ibiri abatagira gute ariko yavuze no ku buyobozi umwami uburyo abameze murabizi ko ubutegetsi bwose bushyirwaho n'Imana Imana iyo yemeye kuba umuyobozi w'ikintu runaka hari kandite nyine ibigushakaho kugira ngo uyobore nyine nk'uko yabiguhaye rero Salomo yabivugagaho cyane ko yari umwami urumva ko yasaga nk'uwivuga nawe yari umwami kandi umwami nyine aba ari umwami rero ntabwo iri jambo ndi burisobanure kuko sinava ngo ndasobanure umurongo uyu n'uyu ibyo ari byo byose mwabiteze amatwi icyo nzi cyo nuko ririmo impuguro nyinshi umuntu azigendeyeho yabaho ubuzima bwiza yabana neza na bagenzi be yabana neza n'Imana yamenya gukora rwose akibeshaho kandi akajyarya ibitanduye bitavuye mu mahugu cyangwa se ibintu byose Salomo yabivuzeho rero tujye dukurikirana inyigisho ze tuzikunde na kubera ko yabivuganaga ubwenge bwinshi kandi birasobanutse mwagize neza kumva ijambo ry'Imana mwagize neza kuritega amatwi ni byiza n'iby'igiciro rero Imana ibahe umugisha reka tubwire n'abazadukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo bahabwe umugisha wo gukunda ijambo ry'Imana kumva barifite inzara n'inyota ni byiza abafite inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana kurikurikira kurisesengura gushaka kugendera muri ryo no kuvuga no gukora ibyaryo abo ni abanyamahirwe yabivuze Salomo hano ko umuntu wese ushaka guhugurwa no gukurikiza ubwenge uwo arahirwa mu munyamahirwe rero ndabifuriza guhirwa twese duhirirwe mu ijambo ry'Imana riduhire turikunde turikurikize nibwo tuzatura abanyamahirwe mwakoze rero Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushima kuko ushobora kumva ijambo ryawe Salomo yari umunyabwenge yahuguye benshi yakoze iby'ubutwari arakubaha Mana kuko yashobora kuvuga ko nta kindi yabonye muzi gifite akamaro keretse kukubaha Mana natwe reka tubishimangire ko nta kindi gifite akamaro muri iyi si uretse kukubaha no kugenda mu bushake bwawe Imana ubidushoboze utwambike imbaraga uduhe ubwenge bwo guhitamo icyiza tureke ikibi Mana uduhe ubwenge bwo gukunda ijambo ryawe no kurikurikiza uduhe ubwenge bwo kuva mu bibi ahubwo dukora ibyiza udacogora urakoze rero hira buri wese waje mu nzu yawe n'abazadukurikira nyuma nabo baha umugisha kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si